Ariko Jacques, nka kuriya kuntu uba wifotoje amafoto, umusogege wawe wawushyize ku gasozi, buriya ntabwo cameraman bimugiraho ikibazo? Sha, nta kibazo agira. Ku buryo n'akabanda ahita agihaguruka se? Sha, yaba afite ikibazo. Nyine yega arashyukwa. Gasubiremo ako kantu. Nyine yega arashyukwa kuko afite umubiri. Ariko Ariko ntabwo yazimfatiraho kameme, mba namwishyuye ayanjye, nta bintu byo kuvangaraza amubwira ngo ibiki. Ubu nubwo yateka ibuye rigashya, ntabwo wamubomoza. Hapi kabisa. Ese kugira ngo ucumitane n'umuntu bisaba iki? Sha, none se uba urumva byasaba iki? Ni manguhe nyine muri kino gihe. Ku buryo se naguha nyirankuno ukampa umuswagege? Ni amafaranga. Yo disi, amafaranga agiye kuzakica, ariko Mana yanjye! None se Jacques, ubu ngubu kugira ngo umuntu abe yakubita umuswagege wawe n'uburuhende kuyimura byamusaba angahe? Ese mu by'ukuri wowe hari ubwo ujya uvuga umushahara uhembwa ku kazi ukora? Nyine ubu ngubu mwarakiyemeje, muravuga ati: "Twebwe gahunda dufite kuva ubu ngubu ni ugucuruza umupuri." Ntabwo nyine uyu njyewe niko, ntabwo ariko mvuze neza, niko kazi konyine nkora njyewe. Atari ko konyine se, ikindi ukora ni iki? Nkora akazi kenshi pe. Mbese ibintu byo kwifotoza amafoto nk'ariya, target ni ukugira ngo ubone abakiriya? Mba ndi no mu kazi ariko burya. Nari nzi kuyifotoza bisanzwe nyine, nka kumwe umuntu agera ahantu akifotoza. Ntabwo nakwifotoza amafoto nk'ariya ntari mu kazi. Niko mu rundi kazi ngo nta muntu n'umwe iki? Nta muntu n'umwe kuri iyi si ushake untera ibuye udakora iki? atitera akanyamerika. Gasubiremo ako kantu. Atitera akanyamerika. Oya, agenda agahambirwa. Ureka kubigira ingeso. Oya, aho ntiduhuje. Bro, hari igihe umubiri ukugora ugapfa neza bikanga. Ubu neza umukobwa ageze ku rwego rw'uko ahiga umuntu umukubita umuswagege akamubura. Ndakubwiye ati nta muntu n'umwe abaho. Yewe ga! Wumva ivyo bintu bitabaho, natora ibuye ari intere turabe. Ariko kumenya ko please ufite n'umusheri, kuko ukumva ko wakubitirwa umuswagege n'intoki zawe cyangwa igitumba cyangwa ibiti cyangwa n'ibindi bintu muhorobeka. Nk'abakobwa hoho ntiwomanika n'ukuboko gusa, noca naguha n'uburorero. None ivyo nivyo vyari bikuza? Ngo uwo mukobwa mwicaranye ngo si yakuze bamwigisha iki? Wowe ntiwakuze bakwigisha yuko iyo ugiye mu ma règles utegerezwa kwirinda? Kuko? Kuko ngo muri kiya gihe urashobora gutwara inda. Okay, iyo ugomba uje mu ma règles ntushaka umugabo? Yego. Ushatse umugabo uca ugenda canke uca uraba uburyo bworoshe bwo kwigirisha. Turikingira. Uca wikingira ukaca ugenda. Ariko nivyo vyo kwikingira ntibisengeye. Ariko uyu murundi kazira ngo mugabo hari igihe bigufata rero iki? Mugabo hari igihe rero bigufata neza ugasanga nta muntu ari hafi. Ubwo bikimara kukwata ukabona nta muntu uri hafi yawe, ubwo igikoresho kiri hafi yawe kiba kigiye kubigenderamo. Hari igihe rero bica biba ngombwa ko Direct. Mama yangu. Ukoresha agakukombe. Uvuze ngo? Ukoresha agakukombe. Ubundi se ko babyita akanyamerika, akanyafurika uba wumva ari nk'iki? Akanyafurika ngira ni vya bipupe. Nawe ngo uvuga ibyo utazi. None ubu rero niki wasaba leta? Leta idufashe baturongore. Ngo umuntu aragira imyaka ingahe? Umuntu aragira imyaka 55 baguma bamurira mu rugo, bamurira mu rugo, ntibamurongore. Cyangwa? Canke bakeneye twigaragambye tuze mu mabarabara baturongore ku ngufu. Koko se nibyo, ibyo bintu ntibishoboka? Ivyo bintu ntibishoboka, nibatuvugire, uwanse kurongora bamusohore mu gihugu canke bamuhane. Ngaho wanga gukubita imiswagege yanyu bamuhane. Bamuhane, baraba amakarangamuntu imyaka, ahubwo bashinga itegeko ati ku myaka 20 umuhungu atazoba ararongora, canke ati ku myaka 25. Umuhungu atazoba ararongora azosha aja mu gasho dusazira iwacu nkande, kandi Imana yaraturemeye abafasha. Oya, buretse gatako kantu uvuze ntabwo mwumvise neza, ngo Imana yabaremeye iki? Iraturemera amafasha, none abo bafasha yaduhaye barihe, barihe? Bari hehe? Ngo muguma muribwa n'ibiki? Tuguma turibwa n'abafasha b'abandi bantu. Ivyo birabaho. Niko akaraye k'umukecuru kigize agasazi, ngo niyo baguhiye. Abasenyisa ariko ntiwayabaka ntiwajya no mu baburo gashino kanyu. Niko kumenya ko purizi wabyumvise ko utamujya mu maguru umukecuru wacu. Ziba wowe. None se ubu habaho indaya y'umugabora? Iyi ni indaya y'umugabo, gasundi kanyu. None se Gasuku, tubwire, biriya bintu Jackie yavugaga yararwaye byari byora? Ibyo ngibyo yavuga ngo by'amarozi, oya, Jackie yarirwariye imitezi. Ibintu Jackie yararwaye. Nyine ibyo bintu Jackie yararwaye ni ibiki ko utabitubwira? Igisundi cyari cyaromotse. Tugende wisebye undi mwana ko mutabivugaga se? Tukajya tubura uburyo tubivugamo, noneho akagenda avuga ngo ibyo ngibyo ngo by'amarozi n'ibiki byo, ariko igisundi cyari cyaraboze nyakubora burundu. Ngo kandi yarigeze gukora iki? Kandi yarigeze nanone kumparabika ngo namwatse igisundi. Kugeza ubu noneho ngo afitemo iki se kandi? Ngo afitemo inyo noneho, niko numvise. Ejo bundi hari ahantu yagiye ku kabari rwose baranamusohora Jackie. Ubwo se bamusohoye bamubwira ngo iki? Baramubwira ati: "Sohoka, sohoka rwose." Ariko Gasuku, nawe uri umugome gahambirwa, ngo inyo zitangiye gukora iki? Inyo zitangiye kugenda zishoka, ngo hasohotsemo tubiri, akandi kamwe ngo bari bagakandagiye bakishe. Sha burya abantu ni babi kweri. Niko mukecuru, ngo kandi iki? Kandi imbere y'Imana ujyana n'abasore, abasore beza barakurongora. Imbere y'Imana uri indaya. None se mukecuru, ubwo nturi kumubeshyera ko ari kubihakana? Imbere y'Imana uri indaya, wihakana. Ndakabura abana banjye utari indaya, nahakana. Imbere y'Imana mvugisha ukuri, uraswerana. Mukecuru, ukomeze ubimwemeze, ariko ndumva agifite amashyagaga yo kubihakana. Uraswerana. Utagira umugabo uri mu Ku izina ry'Imana, iyo uri mu kabari nose uba uyigamiye kugeza saa 6 z'ijoro, saa 7, ubu umaramo iki? Ntabwo uba uri gushakisha imborera ngo ucyure. Ngageze saa 5 z'ijoro ngo ari gushakisha iki? Imboro iri bumucyure nyine, imuha amafaranga, nicyo gihe uri bunywere mu gitondo. Ni izina ry'Imana. Nese nawe ngo ibyo bintu ngagira gute? Ni izina ry'Imana, baramuswera. Ariko mukecuru, ubwo ntabwo umubeshyeye koko? Ndakabura abana banjye mbamubeshyera nkubitwe n'inkuba. Nese wowe umubona uri hehe? Nose njye simndi indaya, simbaswerana nawe. Cunga umuntu. Reka reka. Yampaye inka, nitwa cunga umuntu. Byamaye inka, niko bakwita mu kabari? Yego ko cunga umuntu. Ubwo se urumva narara mu kabari nta mugabo ndi guyiga? Ngaho mama arakubeshye, ngaho ivugire wowe. Nta muntu uvugira undi. Ngaho ivugire ntacyo. Bikubabaje, ariko n'ubundi nawe urabikora. Abenshi batunzwe na leta, nta nabo ntunze. Ntawe utunze, bari hese? Hari Yesi wa Yesu. Akakugura n'izo nzoga, ariko iyo ubonye n'uwo muntu murajyana. Uretse kugenda mama, ngwino tubanze dusoze iki kiganiro, kuko ntabwo wagenda abantu badakanze subscribe, like na comment. Nkahagarara, ntugahakane. Oya tuza, wasanga wenda yarakubwije n'ukuri ukaba. None se kumye ko please, kuki muri gutonga byagenze gute? Umuswera nyina araza azana ubugoryi hano, natamusweza nyina ariko. Utaza kuzana ibintu by'imikino nk'aho ngaho. Yijya agasoni kanyu niyo bamasenyise, ariko wowe ntiwayamaka, ntiwajya no mu baguru gashino kanyu. None se mukecuru, nk'uwo musore muhagararanye ngo ubu ni iki? Ubu nisya zabibaye ubwoya. Gasubiremo ako kantu. Ubu nisya zabibaye ubwoya. Niko ninde ukujwigije nkambona uri kureba amarira angana n'amazi yawe ari kubuga? Ni umugabo wanjye, ariko agisha yitwaje umugore w'undi mugabo. Ubundi si ubwo yagukubise cyangwa ni imyaro? Twereke turebe. Murebe ukuntu nabaye, murebe ukuntu yangezeho. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Wa byiza cyane, kuraje kuraje. Le monde part en couille.